Ikomeza kugenda izamuka rero, attention! Attention, reka turembere Samaria. Attention! Rugangazi Prosper Range! Range, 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 range! Range ateza umwiryane kuri Rayon Sport. Défense, défense irababayika. Long pass hariya muri profondeur. Maze uwitwa Rugangazi Prosper Range, Cunga Yusu Dianye capitaine ndetse n'uwitwa Rushema Chris bahagaze nabi. Shyiraho imbaraga z'umubiri, Yusu Dianye biranga, maze uwitwa Rugangazi aravuga ati: "Mfite uruti ruto nibyo, ariko ubwenge burya buruta byose. Koresha ubwenge, imbaraga." Nono arangije areba neza Mugisha Yves, arangije imara arayikontorora. Range, extérieur du pied, shyira deuxième poteau, aserekamo golazo. Yes, golazo, golazo, golazo! Mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu! Ni ikipe ya Bugesera Football Club. Baba Rayon Sport yagiye ikomanga, yataka rimwe, kabiri, gatatu, byanga, ariko tegereje amahirwe amwe rukumbi. Rugangazi Prosper Range wavuye muri Gasogi yirukanwe ajya muri Vision, aragerageza nabwo arasunika, ntibyakunda 100%, ariko banamwana Kamarada amugirira icyizere, maze nawe ashimisha abafana ba Bugesera. Uwagutsinze Rayon Sport nawe yagiye Bugesera, afungura amazamu. Igitego cyiza cyane cy'ikipe ya Bugesera. Babanje ikipe ya Rayon Sport. Mu kanya gato twabwiraga yuko umutoza wa Bugesera atarishima imisifurire. Umuzamu rero mu gutindana umupira, umusifuzi amwe ati buretse gutera, aribyo yinubiraga, amubwira ati: "Umukinnyi wanjye yakiniwe nabi." Umupira yawuzamuye hagati ha Rayon Sport, ntibakontorora umupira, uragenda widunda hagati y'umudefanseri ndetse n'umusore Rugangazi. Hanyuma icyo yakoze, umupira nepo yahise abona yuko umuzamu wa Rayon Sport ari imbere gatoya, aramuroba. Bya bindi ballon yidunda imbere yawe gato gusa, ugahita ukozaho ikirenge ukayirenza umuzamu. Arinaga wese wese wese, umupira uramurenga, uragenda umanukira mu rushundura. Ikipe ya Bugesera banditse igitego cya mbere hano. Bigaragara yuko Rayon Sport défense bahise barakara, hagati yabo habaho gushwana gukomeye, habayeho gushwana gukomeye. Yusudiyani abwira abadefanseri bagenzi bati: "Ni gute ballon iza muri défense ikarinda yidunda kugera ubwo ibarenga?" Yaba ari umusore ukina kuri kabiri, yaba ari umusore uri gukina kane, Kabange ndetse n'Urushamo, bose arabwira ati: "Murihe? Muri gukora ibiki kugera ubwo ballon yidunda, ikarinda yidunda kuri rutayizamu, akarinda atsinda?" Abana nabo batari ko nawe uri gukina muri défense, niwo kontorora, kuki wotamucunze? Kuki wotamukuyeho umupira? Rayon Sport rero sinzi niba ibyo yaboneye mu Bugesera ubushize hano itakaza umukino umwe mu byatumye inabura igikombe cya shampiyona bigiye kongera kuyibaho nepo. Birashoboka cyane, reka turebe, birashoboka cyane. Bugesera yari yanatangaje kare, Kamarade aravuga ati: "Mu byo gutinya iyo kipe yitwa Rayon Sport yo ntirimo." Akaba rero atangiye ahitarekamo igitego cya mbere, igitego cya mbere cya Bugesera. Bugesera 1, Rayon Sport 0. Hatari aya. Attention, arawuterura neza cyane Mabure Kabange! Penalty ya Rayon Sport! Penalty, penalty, penalty ya Rayon Sport! Bamwita Ntarindwa Aimable. Uyu musore wakiniraga Mukura ni casseur umeze neza muri iyi minsi, ni médiateur uteye ubwoba. Nyuma yo gukora clearance esheshatu atabara Rayon Sport, iyi mara arayikontorora yereka urukundo. Penalty kabisa ya Rayon Sport yo, bakaba bamaze kwiha uwo bita Yves Habimana, abenshi bita Rutsiro, kuko niyo kipe yaturutsemo aza muri Rayon Sport. Reka turebe niba uyu rutayizamu wa Rayon Sport rero agiye kwandika igitego cya mbere cya Rayon Sport cya gombora cya Bugesera. Ubona yuko bamaze kubwira abakinnyi bati: "Muhagarare mu myanya mukwiye guhagararamo." Umuzamu ari tayari, rutayizamu ari tayari, bari irahari. Nepo, twerekeza kuri karundura cyangwa penalty. Reka turebe, ni penalty, penalty bamuha uburenganzira, yitwa Imana Yves, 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 Yves Habimana, Habimana Yves, rambikamo, depozamo, shumikamo, depozamo, sens unique. Dawuda Ibrahima Barera atanga abagabo, ajya iburyo, imari bayitereka ibumoso. Habimana w'Abareyo, Habimana Yves w'Abareyo, mwiterutsiro ahatari foronganye, ahatari Ndikumana Asmane Kegaden, hari uyu musore Habimana Yves. Teza umwiryane kuri Banamwana Kamarade, teza umwiryane kuri Bugesera, rekuramo gorazo, shyira Abareyo mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu. Rayon Sport ijya muri half time byibuze imitima iri mu gitereko. Rayon Sport ijya muri half time icyizere cyagarutse. Rayon Sport ibyishimo ikesha Habimana Yves Rutsiro, ibyishimo ikesha penaliti ikorewe Kabange, ibyishimo ikesha pasi idasanzwe ya mwenyewe Narindwa Aimable. Rayon Sport irangiza igice cya mbere yishyuye Rayon Sport 1, Rayon Sport mu bicu, Bugesera Football Club 1. Rugaju. Nibyo kabisa, nepo, igitego 1-1 muri half time. Penaliti nziza cyane ya Yves, akaba ayiteye hagati mu izamu, inagendera hasi. Za penaliti utera kabisa umuzamu yari ahagaze hagati mu izamu, inagendera hasi. Za penaliti utera kabisa umuzamu yari ahagaze mbere yo kuyitera hamwe, aba ari hagati mu izamu, agafata icyemezo akavuga ati wenda najya mu nguni y'iburyo, ukagera ku mupira akijugunya muri iyo nguni, wowe ugahita utera penaliti ahandi yari ahagaze. Izi ni penaliti ziterwa n'abakinnyi b'abahanga cyane, ikaba rero ayiteye neza cyane, igendera hasi. Bugesera iragomborwa. Attention, reka tekina neza. Akiseri Nayibe arawutanga kwa Byishimo Varwa, Byishimo Varwa, Byishimo Varwa, Byishimo Varwa, babaza Abareyo. Byishimo Varwa ashyira mu nkovu, Byishimo Varwa bica nabi cyane. Dore icyo bita katiyusha mwaba umwe, dore icyo bita katiyusha, katiyusha, katiyusha. Dore urutambi uyu musore w'Umunyanijeriya winjiyemo asimbuye yitwa Puseri Nayibe, contrôle, anyura mu Barayo nk'umurabyo, imara agenda yinobagiza, ikirigitara nayikaresa neza cyane hariya, arangiza urekera Byishimo Varwa. Uyu musore w'umuhanga cyane afite icyitwa polyvalence iteye ubwoba, yagusatirira aciye ku ruhande, ku mpande zombi, médiane arayikina mu buryo buri perfect. Arangije acunga neza cyane uyu mwana Mugisha Yves, aramubwira ati ni katiyusha kandi uracyari muto, jya kuryama. Rekura icyo bita katiyusha, yibutsa Abareye ibibi n'ibyago n'akababaro bahuriyeho naho ni Bugesera, maze arekuramo gorazo. Yes, mu bicu, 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 mu bicu ni ikipe ya Bugesera Football Club baba. Maze uwitwa Banamwana Kamarade aravuga ati mwanyibye karere kambishyure, yiterura mu birere, yishyira mu bicu, maze Dinya ajya gushonda benshi ya Rayon Sport, maze Abareyo bagwira rimwe hano Bugesera, bahita bafata bugwate stade we titizamo. Rayon Sport 1, Bugesera 2. Kabisa, ikipe ya Bugesera itsinze igitego cyiza cyane, shoti rikomeye cyane inyuma y'urugo rw'amahina, pasi ivuye ku ruhande, sanga umusore ahagaze wenyine, arayifunga, arayubika, bya bindi bya kweri, bya bindi biremereye kabisa. Urutambi, umupira uragenda ukubita amaboko y'umuzamu, ariko imbaraga umupira wari ufite ntabwo yagombaga kuwugumana. Umurusha ingufu ukomeza werekeza mu nshundura, wisekuramo igitego cya mbere, kibakira igitego cya kabiri, kiba kiranyoye. Bugesera ikaba igiye imbere igitego 1 kuri ubu, 2 bya Bugesera kuri 1 cya Rayon, kandi iminota iragiye 79. Bugesera 2, Rayon Sport 1. Ukamenya ko ubwo gutsinda bigiye kugorana, kuko mu minota 10 wenda n'inyongera mikeya, sinzi ko Rayon yabona 2, biragoye.